Dendo ni nziza cyane, izi kurera, yita ku bana neza. Akenshi dendo ikunda kurera abana bose. Nk'aba ngaba nayihaye amagi y'inkoko, ariko nayihaye amagi makeya kubera yuko ubwa mbere nayihaye amagi menshi. Dendo y'isake yumvise utwana turi kuvugira mu magi ikagenda idonda idonda idonda, hari hamaze kuvamo imishwi itatu, abandi bose ibicira mu magi. N'icyo gisake cyararyanaga cyane, cyo ndakigurisha. Noneho rero kubera ko nari nsigaranye inkokokazi yonyine, mpita nyiha amagi y'inkoko aba ariyo irarira, nyiha amagi makeya, nari nayihaye amagi 9, ariko havamo imishwi 5, kamwe iragakandagira. Hari ukuntu nyine ijya idukandagira kubera ikirenge cyayo kiba ari kinini, ariko ubundi zikurera neza cyane iyo itabakandagiye. Nta gisiga gishobora gutwara umwana wa dendo, iba izikurera neza nyine, irazirera zigakura. Muri kubona ukuntu ziri kwidagadura kuri nyina, zijya ku mugongo, irazitorera, ikaziha ibiryo, ni ukuvuga ngo izikurera nyine ikazitorera neza, abana bagakura neza. Kandi n'iyo bari mu mababa, babasha gushyuha cyane kurenza izindi. Ni ukuvuga ngo rero nayihaye makeya kugira ngo mbashe kugerageza ukuntu irera. Ubutaha nshobora kuzaba nabonye isake, cyangwa niyo naba ntarayibona nzakomeza nyiha ay'inkoko. Nshobora no kuyiha amagi menshi, ifite ibibaba bihagije, ikarera abana neza kandi bagakura neza. Akarusho rero kuri dendo ikirusha inkoko ni uko isohokana n'abana bayo, bagatora, bakota akazuba neza, nta gisiga nyine gishobora gukoraho. Iyo ikibonye nyine ibasha kurangaguzwa igataka cyane, bigatuma abana nabo babasha kurindwa. Ntabwo rero ari kimwe n'inkoko, kuko inkoko ibisiga birazisuzugura cyane. Ndizera ko naberetse uburyo imeze hamwe n'abana, ukuntu ibitayeho. Nzajya nkomeza ngende mbereke utuntu twinshi mu bantu bashoboye korora, bajye babasha kubikoresha. Ni ukuvuga ngo ufashe idendo niyo wayiha amagi 20 yaturaga neza kandi abana ikabarira. Njyewe nari nayihaye makeya kugira ngo mbashe kugira ngo ngerageze uburyo ibasha kubarera neza, kandi biri kumwe n'izindi nkoko, ariko ntabwo inkoko zibasha gukora ku bana bayo nyine, baba barinzwe. Ikomeza kubana nabo ikabarinda cyane, ikabatorera nyine amatungo, kuko utwana tuba twavutse twumva iryo jwi, tuba ari ryo dukomeze nyine, ubwo tuba tuzi ko ari mama, turishima turikidagadura. Mwabibonye ukuntu bimeze. Ale ale ale, umunyenga umunyenga. Turi kurya umunyenga twanezerewe. Murakoze cyane rero, ni kuri Eugenie Family, tuba turi kwinezeza iyo turi kumwe n'inkoko, turishima cyane, tugaseka, tukanezerwa. Bye bye, naho ubutaha, mugire ibihe byiza, mubane n'Imana, kandi Imana ibashoboze kubana nayo, nk'uko tujya twumva n'ijambo ry'Imana. Ibintu byose dukora tubikoresheje amaboko yacu, ikiruta ikindi ni ukubana n'Imana. Ibihe byiza rero, bye bye.